Reka rero nongere mbasuhuze badukurikira mwese mbifurize kugira ibihe byiza turacyarimo kuganira. Mu Rwanda rero abari ndetse n'abategarugori bakomeje kugenda babarwiyemeza mirimo buryo butandukanye. Uyu munsi rero tugiye kuganira n'uyu mukobwa witwa Kamariza Josiane akaba yarashinze ikigo cyitwa Kamariza at Language School akaba ari ikigo giherereye mu karere ka Gasabo ni mu mujyi wa Kigali hano ku isoko rya Kimironko kuri Copedu Bank hejuru aho ngaho. Iyo hageze rero utangira kubona ibikorwa bitandukanye birimo kwigisha amategeko y'umuhanda ubudozi gukora imyitozo gutunganya imisatsi indimi zitandukanye arimo ikinyarwanda igifaransa icyongereza ndetse n'igishinwa kwigisha computer ndetse n'ibindi tujye kuganira nawe rero Kamariza Josiane ni muntu ki yagize igitekerezo ate cyo gutegura no gukora uyu mushinga wo gukora iri shuri nibyo agiye kutubwira nge nitwa nibishaka Jean Baptiste ufite igitekerezo ushaka kuduha rero muri iki kiganiro cyangwa ushaka nawe ko tuzaganira kamenyekanisha ibyawe wampamagara cyangwa ukanyandikira kuri WhatsApp kuri telefone yanjye ni 07 8 39 95. Nitwa Kamariza Josiane, umuyobozi w'ishuri Kamariza Arts Language and Driving School. Dukorera Kimironko hejuru na Banque Copedu. Abatahazi ni opposite na Lompoe cyangwa Banque Populaire. Turigisha rero twigisha ibintu bitandukanye, twigisha ibinyabiziga, twigisha amategeko y'umuhanda, twigisha moto nyine muri rusange ibinyabiziga. Twigisha imyuga itandukanye kudoda no gusuka twigisha kuvuga intimi neza igifaransa icyongereza ikinyarwanda igishinwa ya turigisha computer twigisha na mekanike ya ndi umwe mu bakobwa ba rwiyemeza mirimo muri Kigali cyangwa mu gihugu cy'u Rwanda natekereje ku bidukikije cyangwa ku bantu badukikije icyo nakora cyatuma ntera imbere kandi n'urubyiruko bagenzi banjye cyangwa abanyarwanda muri rusange bakiteza imbere cyangwa n'abanyamahanga nabo ntibahejwe kuri Kamariza School ndeba ikintu twakora nsanga ikintu cya mbere nuko twakwiga imyuga twakwiga ibinyabiziga twakwiga amategeko y'umuhanda twakwiga kuvuga neza indimi ndabitekereza numva nabishyira mu bikorwa niyo mpamvu nabishyize mu bikorwa tukaba dukora uyu munsi dukorera Kimironko n'ubundi nkuko nababwiye hano hejuru na Banque Copedu kubatahazi ni hejuru na Copedu Bank opposite na Populaire Bank uhageze ukabaza kuri Kamariza Arts Language and Driving School wahabona Kamari urakoze cyane uratwibwiye hanyuma ujya kugira iki gitekerezo nk'umukobwa kuki utatekereje uti nzajya nikorera ibindi bintu bijyanye no guteka imigati amandazi ugatekereza ku byiciro by'abantu bitandukanye kandi byinshi ukabitekereza rimwe none uranatubwira ni ryari hashize igihe kingana iki umaze muri ibi bintu ya maze imyaka 9 impamvu nabitekerejeho nuko narebaga ikintu cyatuma umuntu namarira umuntu serivisi natanga nawe akazayihundi ikagenda ibihererekane nkunguka nawe akunguka sanga nta kindi uretse kuba umuntu yakwiga nawe akagira icyo yimara akazanigisha undi cyangwa akitunga agatunga n'umuryango we ahangaha bitumye nibaza nti rero ugitangira byatangiye bite byaje gukomeza bite n'uyu munsi bihagaze gute ya natangiye mbona hirya no hino ikintu cyo gukora nakora nkabona ibintu byose ntabwo byoroshye nkabona birasaba ibishoro binini nkabona se kudepoza nta kazi umuntu abona numva hanze aha hantu ubwoba nkirangiza kwiga mfata umwanzuro rero nkuko nabikubwiye ko numva nashakaga ikintu nakora kikanteza imbere kigateza imbere n'umuntu nahaye serivisi nawe akazateza undi muntu imbere usanga rero ngomba kwigisha nisanze mu gitekerezo cyo gutanga serivisi yo kwiga twigisha ntangira gushyira gahunda yo kwigisha amategeko y'umuhanda natangiye nshyiraho ishuri ryo kwigisha amategeko y'umuhanda nshaka kumba gatoya shyiramo abantu bake cyane bake batarenze nka babiri batatu babandi wa convince ukababwira ndigisha ntibabyizere bakaza kureba rigenda ryaguka uyu munsi shift imwe ya mu gitondo ishobora kuba irimo abantu nka 30-40 kandi tuba dufite nka shift zirenze 4-5 ku munsi rero babaye benshi ubu ngubu cyabaye ikigo cy'ishuri nshyiramo imodoka icyo gihe ntayo nagiraga ab'imodoka nabashyiraga bafite amamodoka cyangwa nkatira ya ari strago ariko uyu munsi mfite imodoka yanjye ndigisha dufite ishuri ryigisha imodoka cyangwa se ikibuga nta rindi banga rikomeye uretse kukibera mu kazi kanjye nkagakora nk'umwuga nkakitaho umunyeshuri uko aje akama amafaranga ye nkamukurikirana mpaka abonye perime
Nuko ngo yayigaga provisoire ndamwitagaho niba atazi gusoma neza nkamukurikirana nkamufasha niba bizagira ubwoba nabwo nkamukurikirana cyangwa se hariho n'umuntu uzi gusoma akaba yanatsinda ariko akabura umwanya nkamusanga iwe nkamufasha mpaka amukurikiranye akabona provisoire nkakurikirana akabona permis akampa abandi bakagenda baba benshi dutangira ntago byari byoroshye ariko nanone hari amahirwe menshi uko amagari cyo gihe ntiyari yemewe barimo bagenda bayaca rero baba bakiriya banjye babaga ari babanyonzi narabafataga nkabigisha amategeko y'umuhanda barangiza bakajya kwiga imodoka ni ukuvuga ngo cyangwa moto uyu munsi harimo abanyonzi twigishije babaye abamotari bafite kategori A cyangwa se babaye abataxi voiture ni ukuvuga ngo byampaye inzira ndende yo kuba nakwiyegereza amakoperative ni urugero nka Kimironko hari koperative yitwa Imbaraga z'Igihugu naragiye nkorana nayo cyangwa iy'abanyonzi nkorana nabo turangije tugenda twigisha urubyiruko rurimo tubakura ku kuba ari abanyonzi cyangwa bikorera imizigo gusa ahubwo bashaka amaprovisoire bajya ku modoka abandi bajya kuri za moto babona amaperime uyu munsi nshobora guhura n'abantu benshi banyita tica abandi banyita iko babyumva bitewe n'uko hari icyo bimariye arije byaturutseho rero numva kandi n'ubu banzanira abandi kuko ntibarangiza kwakira uko bakiriye abantu mu matsinda yabo nanjye bampa abandi cyangwa n'ababyeyi bakampa abanyeshuri abana kuko hari ababyeyi umubyeyi umufashije umwana wakarangiza kwiga nawe aramuguha cyangwa mu mavakansi turabafasha tukabafasha neza tukabategura ku buryo yageze ku kizamini nta munyeshuri wo kuri Kamaliza Art School utsindwa ubaho ntawe ndabona ntabwo ari ukubera ari marketing niba dushaka gukoresha nk'abanyeshuri 80 cyangwa 100 aho twiha amanota menshi bose batsinze haba kuri provisoire haba kuri perime ukabona ko dufite umubare munini cyane watsinze kuko nka kimwe cya gatatu kiba cyatsinze bityo ukabona ko haba ababyeyi cyangwa polisi y'igihugu itugirira icyizere cy'uko dutsindisha n'ubufatanye bwabo no gukurikiza amabwiriza Kamari turacyaganira noneho nagira ngo tubwire ayo ni amabanga menshi mukoresha kugira ngo mufashe abantu birumvikana niba bari abanyonzi benshi uyu munsi utambuka muri uyu mujyi bagapepera bati nguriya aratambutse wadufashije kuzamuka n'abandi badukurikiye ubwo baraza kumenya ko bazashaka Kamaliza Art School kugira ngo muganire hanyuma tubwire ko wari umaze gutangira igitekerezo cyo kwigisha amategeko y'umuhanda abantu yenda ngo bagakora rimwe hanyuma ibindi bitekerezo bindi byaje twagiye tubona gusuka imisatsi twabonye abana b'abakobwa na bugira icyo bitubwira gutekereza ku bana b'abanyarwanda kazi bagenzi bawe b'abakobwa bari bakiri mu buzima buciriritse abona bugira icyo batubwiraho nyuma y'amategeko y'umwana yenda bamaze kubona byo bifatishije kuko utagumye aho ngaho ugakomeza urugendo ubwo turaza kugera no kundi minyuma maze kubona ko amategeko y'umuhanda umuntu ahita abona perime akiteza imbere nahise ntekereza noneho kuri rubanda rugufi ndavuga hariho umuntu udashoboye kwiga permis ngo abone permis hariho umuntu udashoboye kwishyurira ariko ndavuga bari abakozi bo mu rugo bari abadamu batazashobora yenda gutwara iyo modoka cyangwa ibimuga cyangwa umuntu urwaye indwara runaka cyangwa n'undi muntu wese umwuga ntago ari ugutwara ikinyabiziga gusa ndavuga nyuma ya permis umuntu kindi yakora ni igiki ndavuga ya doda yasuka niyo mpamvu nabitekerejeho ndavuga hari abakozi bo mu rugo hari abantu bafite n'iyo permis ariko bakeneye undi mwuga hari abandi bana barangije amashuri yisumbuye bakeneye ashobora no kudepoza rega ntabona akazi ariko akishingira ikindi kintu runaka ndavuga arashobora kuzadoda ashobora gushinga atelier ashobora gushinga salon ya niyo mpamvu nabitekerejeho abo rero ikintu nakoze nta kindi nahise mvuga reka dushyiraho gahunda yo kwigisha gusuka nshyiraho gahunda yo kwigisha gusuka nk'uko waje kutureba hano uyu munsi murabibona ukuntu twigisha gusuka neza haba abakobwa haba abahungu haba abadamu haba umwana w'umukobwa wabyaye ubuzima bwe bugasa nk'aho buhungabanyemo atari yabiteguye abose twabatekerejeho turavuga ngo reka dushyireho ikintu cyo kwigisha gusuka nawe azagende akore amafaranga ushobora kutagira ubushobozi bwo gushinga saro yawe ariko ugasuka ushobora kutagira ubushobozi se bwo mbese muri makeya yuza umwugura gutunga ntabwo gushinga salo icyo cy'ingenzi ushobora kubikora mu rugo ushobora gusanga abantu mu rugo cyangwa ukanabyikora cyangwa ukabona n'umuterankunga urabona nk'aba bana baracyari batoya bakeneye ejo gukora bakiteza imbere
urabona ejo azaba suka dread azaba sokoza azaba zigusuka igisuko cyacyo cyose azaba nawe afite salon nziza rero niyo mpamvu twabitekerejeho turavuga ngo reka urubyiruko turutekerezeho na rwo ruze rwige kandi rwiteze imbere aba ngaba nta wabashuka nta n'umwanya yabona yirirwa yiga hano afite intumbero afite gutekereza kabiri cyo gukora ejo azaba abasha kubona amafaranga yo kwikorera ikintu cyose ashoboye nta wamushuka nta wamutesha umwanya n'amafaranga yabona abatekereza ngo nzashinga saro yanjye gute cyangwa se bakajya mu itsinda muri koperative bakabitsa kubera ko azabasuka ku munsi asukira 15,520 asuka dread nk'uko ubibona ya mbitekereza ndavuga ngo aba bana bakiri urubyiruko bose bakiri batoya ntago ari ngombwa abana n'abadamu n'abasore mwabibonye ko barimo n'abagabo baza baraza barahari nta muntu wakwicwa n'ubukene azi gusuka icyo nicyo nakubwira hanyuma bigatuma dutekereza no ku kintu cy'amafaranga y'ishuri iyo atarayabona yose kuko n'ibiciro byacu ni bike cyane biri hasi ibiciro byacu biri hasi cyane twishyuza make cyane ariko na nyuma y'ibyo wishyura uko bishoboye uraza tukaganira ukishyura ku bushobozi bwawe ariko ukiga twatekereje ku bantu batandukanye ntabwo bose banganya ubushobozi ugera hano ku ishuri tukaganira tukareba icyo twagufasha hari abava mu ntara tureba ukuntu batura muri Kigali byoroheje bakabana abafite imiryango bacumbikamo bakayicumbikamo ariko bakaza bakiga ejo nawe akagira icyo yimarira twigisha mu gihe cy'amezi atatu hari abiga mu mezi ane hari abiga mu mezi ane hari abiga mu mezi atandatu bitewe n'ubushobozi wenda cyangwa umwanya ariko ubundi ni amezi atatu hano tukaguha certificate yemewe ya WDA nawe ukagenda ukihangira umurimo nicyo nakubwira twigisha neza muri ayo mezi atatu cyangwa ane nk'uko nabikubwiye n'ubundi ni Kimironko hejuru na Copedu Bank hari abantu benshi baba biga ariko bakigira ahantu batabahereza icyangombwa cyemewe ariko twe tuguha icyangombwa cyemewe ushaka kuza kwiga iwacu rero wahamagara kuri 07/3/8/4/5/25 wenda nasubiramo 07/3/8/4/25 iyo uhamagaye kuri iyo nimero turakwitaba tukakuyobora tukagufasha itabashije kuboneka yendo ndayihamagaye wagera Kimironko hejuru na Copedu Bank hano imbere ya rompuwe neza uwo wabaza wese kuri Kamaliza School yahakwereka banki iri hasi tukaba hejuru muri etaje ikindi gitekerezo nagize naravuze se umuntu umaze kwiga kudoda cyangwa gusuka cyangwa kubona perme ni gute yabaho muri sosiyete nyarwanda ndareba nsanga igihugu cyacu tumaze kuba civilize hagendamo abantu batandukanye natwe tujya mu bindi bihugu cyangwa se imirimo dukora tugomba kwipresenta mu buryo butandukanye ndeba nsanga ikintu gikenewe ni ukumenya ururimi niho naboneyeho noneho gushyiramo ishuri ry'indimi dushyira ishuri ry'indimi twigisha français igiswahili icyongereza ikinyarwanda ku batakizi hari abanyamahanga bagikenera hari abanyarwanda se batabashije kwiga akaba afite amafaranga ariko atarize ya twigisha indimi rero twigisha indimi kandi neza mu byiciro bitandukanye hari umuntu uri masters uri degree ariko atazi indimi zose bitewe n'ubuzima yizemo ya ubwo tumufasha kumenya ururimi akeneye kandi mu gihe gito cyane noneho hakabaho n'undi muntu wize za secondaire akareza secondaire we nawe atabasha kuvuga akaba rwose afite document ariko atazi kuvuga ururimi akaba ziri umwe atazi urundi uwo nawe twamutekerejeho turamufasha mu gihe gito cyane akabasha kuba yasobanura ibintu bye neza mu gihe gito cyane noneho hakaba noneho ba wundi utazi na gake aribo bakozi bo mu rugo n'abandi bari hasi cyane aribo babanyonzi aribo baba tagisi abo bantu bose twabatekerejeho nabo turabafasha mu gihe gitoya tukabahugura agashirika ubwoba bakavuga ururimi adategwa ya twagiye tubigisha bose twabatekerejeho ibitekerezo byo nagize ni byinshi kuko sinibagiwe computer sinigize nibagirwa ba mécanique kuko nabyo turabyigisha computer mécanique ntibagiwe no kwigisha kudoda ni byinshi bitekerezo nagize ni byinshi icyo wifuza ufata nimero kampamagara tukagufasha nimero yacu ni 07/3/8/4/25 cyangwa se ugahamagara 07/8/6/5/3/6/9 waza ukagera Kimironko ugahamagara hejuru na Copedu Bank niho dukorera ugeze imbere ya rompuwe cyangwa kuri Populaire Bank
ni hakujya kuri Copedu Bank waduhamagara ntago watubura wowe wabaza wese kuri Kamaliza Sukuru yakurangira Kamaliza rero reka noneho tuve kuri ibi byo kibitekerezo wagize ni byiza cyane hari urugero uri mu habandi hanyuma tugaruka no ku buzima basanzwe Kamaliza umurimo wawe ukora ryari ukora ute kuruhuka kwawe kuba guteye gute urakoze ukuruhuka kwanje ni gihe nzi neza ko umuri mukiriya wanjye wese arimo abona service icyo gihe mba numva mfite amahoro umurimo wanjye rero nanjye mba mpari mba mpibereye ntabwo mbigira teririyo kuko mbigize teririyo buriya ntabwo nanjye naba ndi umukozi mwiza ndahaba mba mpari nkumva buri kibazo cya buri mukiriya ikidakemutse ako kanya kigakemuka ejo ariko nahabaye hanyuma se Kamari kuruhuka kwawe kuko abakobwa benshi bakora business baba bafite business nk'izi ngizi usanga akenshi abantu babararangarira cyangwa se bashobora kubayobya ntabyo uhura nabyo yuhuye nabyo bigenza gute kugira ngo business zawe zidahungabana ibyo narabirenze ya ikintu nshyize imbere n'akazi kanjye hanyuma Kamaliza inama ugira abandi bakobwa barangije kwiga kaminuza abarangije kwiga secondaire kudategereza ngo ababyeyi kudategereza ngo leta cyangwa se n'ibigo byigenga nabo bakagira ikirenge mu cyawe ya ikintu namubwira umuntu wese agomba kwigira kuko aho umuntu yaguhaye ntabwo aba ubaye satisfied igihe cyose umuntu ahora ashaka ariko iyo wavunitse naguye yawe iragabanuka kuko ubuze ukuntu ikintu ushaka kirushye ariko iyo usabiriza uhora wumva bakwanze bakwimye kubera kutavunitse icy'ingenzi nababwira nuko kura amaboko mu mifuka si ngombwa gukora ibyo Kamaliza akora si ngombwa ngo wigishe wakora n'ikindi kintu ariko ukore iyo ukoze rero n'ababyeyi bakugira icyizere bakaba baboneraho no kugufasha cyangwa n'inshuti cyangwa n'undi muntu wo ku ruhande